Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri nibwo hamenyekanye amakuru kuri uyu mukobwa waje neza Claudine w'imyaka 16 y'amavuko wari imfubyi arera mu rumu nawe yabyaye umwana maze akamutsindagira mu bwiherero. Ibi ngo bikaba byamenyekanye ubwo bamwe mu baturanye n'uyu mukobwa banasangiye ubwiherero bazindukaga bagiye mu bwiherero bagasanga uwo nyiruko byari yatsindagiye uruhinja mu mwobo w'ubwiherero usanga unyuzwa mu mwanda ku buryo ngo byagaragaraga ko uwo mwobo w'ubwiherero wari wazibye kubera urwo ruhinja rwabuza umwanda gutambuka. Aba baturanye ngo bashatse kumenya impamvu yatumye uwo mwobo w'ubwiherero uziba maze bagira amakenga bakeka ko ari buye ryatumye umwanda udatambuka hanyuma baza gushaka kumenya icyabiteye basanga ari umwana w'uruhinja batsindagiyemo ndetse ngo n'uwo mukobwa wamutayemo nawe yarara harimo kubafasha. Ababyeyi twaganiriye babyiboneye dore uko babidutangarije. Ukuntu nabibonye nagiye kubyuka umuturanyi duturanye numva ari kuvuga ngo umusarane wuzuye ngo bazana amazi ati ntiwareba haruzuye azana amazi asukamo ganga kugenda haza n'undi muturanyi duturanye nawe asukamo amazi byanga kugenda noneho bafata igiti baracuma bagira ngo barebe icyari kiri gutuma bitagenda basanga bari kuvuga ngo nibuye noneho mpagaze mu muryango uwo mukobwa wabyaye sinzi uko agatenyari yambaye kakenyurutse mbona amaraso ku ntuza ku ngutiya ndavuga nti mwitonde ubwo mba ninjiye muri wese nzana igiti nshuma ku ruhande iruhande numva igiti kiragiye ntihariko muri kuvuga ngo nibuye ntumanza atari ibuye mu gukurura gutya mba mbonye umusatsi ntiwoya we nti ni umuntu nuko nabibonye nabyutse mu gitondo mfata ibase kubera tuzaga muri wese tuzanyemo amazi nonsuka amazi mu jerekani nza hano muri tuwarete mu kuyisuka rero nsutse amazi byanga kugenda tundongera njya kuzana ndi turasuka byanga kugenda ndangije rero nitabaza ko ari agati kari hariya turatsindagira ndi kujyana mu myanda ndi gutsindagira iragenda noneho kubera nawe munyiri kubukora yari ahari atizana ngo ufashe avuze ngo ninzane mfashe rero ndakimwima cya giti ubwo turangije rero no mukecuru wa hano nibwo yifuza ati reka nanjye ndebe nawe araza arareba arangije ati nyamara ati ibintu ntabwo ari ubuhoro atako murike nambare ga ndebe ibyaba biri muri wese nahari ibuye umukecuru nibwo yagize gukira atazura arangije gutazura asanga na agatwe k'umwana turangije tuje guhamagara umunyesibo araza arareba. Abaturage kandi baranavuga ko uyu mukobwa babumuna gasa n'utwite ariko babimubaza akabihakana yivuye inyuma ahubwo ngo akabatuka. Uyu mukobwa bamuhurahuraga ngo aratwite ariko nk'abantu dukuze tw'ababyeyi wabaga wamuba wamwegera agatukana yatukanaga cyane akagutuka ati mbiyo nda ni umwana wawe yinteye cyangwa ni wowe akadutuka twe twabimubazaga akaduhakanira kuko akadutuka kuryo nta namazi yari akidusabamo. Aba babyeyi baravuga ko ibyo babonye ari amahano akomeye aho basaba ko uyu mukobwa wabyaye umwana akamutsindagira mu bwiherero yahanwa by'intangarugero. Iri ni ishano kugezana n'ubu iri ni ishano rikomeye none uyu nguyu rwose iki ni icyaha gikomeye cyo kwiherera akabyara yamara kubyara umwana akajyana muri wese ni ikintu kibabaje kandi giteye agahinda ntabwo twabyakira neza kuko yakoze icyaha gikomeye cyane niko nta umuntu ubona basigaye baratanga igihe cyo gutaha umuntu yanamufunga akamugumishaho cyangwa akamwica kujya nawe akoze igikorwa gikabije. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gisesero bwana turatsinze Eduard yemeje iby'aya makuru anavuga ko uyu mukobwa wabyaye umwana akamuta mu musarane yatawe muri yombi kuko ngo akimara gukora ayo mahano yakomeje kuguma mu rugo. Uyu muyobozi akaba avuga ko ibyo uyu mukobwa yakoze ari icyaha gikomeye kandi gihanwa n'amategeko akaba yanagiriye inama urubyiruko rw'abakobwa kwitwararika ndetse no kwirinda. RIB yahageze na polisi irazikora iperereza koko hanyuma zo gukora iperereza umwana arakiri muri toilette umwana ari gukorwa muri toilette ko yapfuye baza kumukorera amasuku umwana atunganywa uwo ngubu urwego rwa RIB rugiye kujyana uwo mubyeyi ukoze amahano no murambo kugira ngo uje gukorerwa intuza otobusi. Ubutumwa twabyuka bagenzi biwe cyane b'abakobwa ni uko twakomeza kubashishikariza kwirinda inda zitateguwe ndetse n'ugize ibyo bibazo byo kuba yayisama akegera abajyanama b'ubuzima akamugira inama bakamukurikirana dore ko hari gahunda leta yashyizeho yo kuzajya ifasha cyane nk'abantu bari mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri kuri uyu wishyura mwana yo mu cyiciro cya mbere akazajya ahabwa ubufasha bwo kugira ngo umwana azabashe gukura neza nta kibazo afite. Uyu mukobwa wabyaye umwana akamutsindagira mu musarani yahise atwarwa n'inzego z'ubuyobozi afashe agakarito kari kashyizwemo umurambo w'uwo mwana abaturage bagenda bamuha inkwi nini bamunnyega kubera amahano yakoze. Rumwe mu rubyiruko rw'abakobwa narwo rukaba rwavuze ko ibyabaye babibonye mu isomo rikomeye. Biduhaye isomo ritari ryiza n'ukwirinda
kwirinda kuko byo tubonye ntago ari byiza kandi nubwo wamubyara wamurera ntago wamwica mu mutima uri wese. Gaston Nirembere, BTN TV. Kuvanga ubwo burwayi bwamufashe mu gitsina, hari igihe ajya avamo n'amaraso, harimo mbese harasukwa, hari uburyo hasa ku buryo umuntu adafatiranye ahubwo n'ejo bundi yaba yahindutse agahinduka umubiri wose. Ni umwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 8 y'amavuko wavukanye uburwayi bw'abaya mayobera nk'uko abaganga babisobanuriye ababyeyi be. Ubu burwayi bukaba bwaramufashe mu myanya y'ibanga, aho ngo hahinduye isura hagafata indi, ndetse ngo hari n'igihe kigera hakavamo amaraso menshi, ababyeyi be bakagerageza gukora uko bashoboye ngo bamuvuze, ariko n'ubundi ngo bikanga bikaba iby'ubusa, ngo kereka babonye ubushobozi bakaba bamwohereza mu bihugu byo hanze. Uyu ni papa w'ubisobanura. Nitwa Mageza Isidarase, ntuye mu mudugudu wa Gakiri, akagari ka Bukomane, umurenge wa Gitoki, akarere ka Gatsibo, intara y'Iburasirazuba. Ubwo akivuka yavukanye indwara ituruka mu kibuno, iraza irakura iragumya irakura ku buryo yageze ahantu hose hagati y'amaguru, iza kumufata no ku mukondo, iza no kumufata no mu bworo no mu ntoki araho yamufashe. Ubwo natangiye kumuvuza kera mbere ya COVID, na n'ubu nkimuvuza, mbo amafaranga yashizeho, nta shinge nta rugero, nibyo kurya nta rugo tukibibona, nabwo byadushiriye kubera kugenda muvuza buri gihe. Ntabwo yigeze ambwira amazina yayo, yambwiye ko indwara itagikira, ariko aza kumbwira ati se tuzamwohereza muri Amerika. Ndavuga ati umwoherejeyo nabwo yenda byafasha, kuko mbona nta guhera muvuza mbona nta kintu na kimwe kigena gihindukaho. Ni indwara imufata igahinduka mu myanya y'igitsina, nubwo irimo irazamuka bisatira n'umugongo, kandi ni indwara yihuta cyane, irihuta. Bitewe n'uburibwe uyu mwana ahorana mu buzima bwe bwa buri munsi, abaganga hari imiti bari bamwandikiye igomba kumufasha kumugabanyiriza ubu buribwe, ariko iyi miti ngo bakaba bayigura mu mafarumasi. Ababyeyi be bakavuga ko bitewe n'ukuntu ibihenze ndetse n'amafaranga akaba yaramaze kubashiraho, akaba ariho bahera basaba umugiraneza uwo ari we wese waba ufite umutima utanga kuba yagira icyo akora byibuze uyu mwana akabasha kuba yabona umuti umugabanyiriza uburibwe mu gihe ataroherezwa kuba yavuzwa, byibuze ngo akabasha kuba yatura agatotsi n'iyo byaba ijoro rimwe, cyane ko ngo ahorana uburibwe. Hari imiti bamwandikiye kwa muganga, ndangije mbura amafaranga kandi irahenze, ni imiti ihenze ku buryo ntabasha kubona amafaranga. Ubwo rero ndamutse mbonye n'ubuvugizi akaba yajya hanze bakamwitaho, nabwo byafasha. Kandi ndashimira Leta y'Ubumwe ko itureberera, bashatse bareba uko bangenza. Ni ukuvuga ngo ubufasha hano bwanyura, nabaha nimero ya telefone bwanyuraho, ni 078 600 815, na 078 900 985 137. Ibaruye kuri Mageza Esidarase. Ubwo umugiraneza wese wakumva afite umutima ukunze yashyira kuri iyo nimero ya telefone. Ubu burwayi kuva bwafata uyu mwana bugenda bwimuka umunsi ku wundi mu bice bitandukanye by'umubiri we, aho bumaze no kugera ku mukondo, bigatuma uyu mwana mu buzima bwe bwa buri munsi ahora yigunze ndetse ntabashe no kuba yagera ku ishuri nk'abandi bana nk'uko bikwiye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Aba bagore bakora ubucuruzi bazwi ku izina ry'abazunguzayi bakorera mu mujyi wa Musanze ndetse no mu nkengero zaho, baravuga ko iterambere rya buri kumwe mu nkokora no kuba ubuyobozi butabashakira aho gukorera hazwi kandi hawanye n'ubushobozi bwabo, ibi ngo bigatuma bacururiza mu kajagari ku mihanda no mu mujyi rwagati, aho bavuga ko bahuriramo n'ingaruka nyinshi kubera ko bahora bahanganye n'inzego z'ubuyobozi zishinzwe kubakumira ari nako zibambura ibyo bacuruza, ibi ngo bigatuma nta terambere bashobora kugeraho, dore ko bamwe bavuga ko ubu bucuruzi babumaze mu gihe gitari gito. Nitwa Mukamusoni Pelagia, ndi umuzunguzayi, nkorera mu muhanda. Ndi kumaramo nk'imyaka zirenze ine. Ntago wagira iterambere ubaga mu muhanda, ibyo uranguye barabikwakaga, wanaguza
wajya mugenzi akuguza bitanu wasura kurangura n'umundi bakabikwaka ugasanga rohwe n'ibibazo n'abantu byawe bagahura n'ibibazo nitwe neza Rusiya ndumuzunguzayi umugabije kingana iki myaka 10 ngaruka duhura nazo nyine n'ibihombo turashora bakatwambura hari jya gutungura yakwirukankaho ugahita kubitana ni gare namba moto namba modoka twebwe nta hantu gukorera dufite anariyo mpamvu twirwa mu muhanda turi kwiruka. Aba bagore bazwi ku izina ry'abazunguzayi bakorera mu mujyi wa Musanze no mu nkengero zaho baravuga ko baramutse babonye aho gukorera hahwanye n'ubushobozi bwabo bari ku bucuruzi bw'akajagari bakava mu mihanda bityo bagahuza imbaraga bagakora ubucuruzi bwemewe ari nako bishyira hamwe maze bakiteza imbere dore ko ngo basanzwe bafite ubushake bwo gukora ariko bagakumwa mu nkokora no kutagira aho gukorera hazwi kandi hahwanye n'igishoro bafite n'ubushobozi bukeya kuko natwe tubonaga twicaye ku maseta twabishobora nyanumva badushakira handi hantu ho gushira hasi natwe tukiyuzuzanya turi nk'abadamu wenda 30-50 kuko turahari natwe tukagira iyindi ntera twatera kuko ibiri kuza ku muntu ufite iseta dukeneye gutera imbere natwe ntabwo wagira imyaka 50 ukiri mu muhanda ugira imyaka 70 ukiri mu muhanda ukirukana n'abadaso ni ibintu bitesha agaciro gake ku gitsina gore turi nk'abagore 30 tugashyira hamwe mukaduhereza ibisima tugakora tugacuruza kwatera imbere. Aba bazunguzayi barasaba ko nabo ubuyobozi bwabatekerezaho maze bukaba bwabubakira udusoko duciriritse nk'uko byagiye bikorwa handi bityo ngo iki kibazo cyabo nibura kikaba gihawe umurongo bakabona inzira yo kwiteza imbere. Bakavuga bati abazunguzayi baciriritse tubahaye ahantu nk'ahangaha niba ari hano tuvuge n'abantu 50 mu bushobozi bwabo bukeye niba ari isange bajya bakoteza ku munsi bakayitanga urukumva niba ari 1000 bakagitanga ariko bazi ngo bari ahantu heza bibonamo basangiye n'ubushobozi bwabo bukeya nifuza yuko batubumbira ahantu hamwe ikibazo cy'abazunguzayi kikabonerwa umuti mu buryo burambye kikajya kireka kugaruka muri Musanze buri munsi uri munsi azunguzayi mu muhanda cyane ko abantu bose ntabwo bareshya iryo soko rikaba rizwi nk'uko handi bakemura ibibazo by'abazunguzayi bo mu muhanda natwe tukumva yuko badufasha bagakemura ikibazo cyo muri Musanze cy'abantu bo mu muhanda icyo nongeraho nuko akarere kadufasha kakaba kaduha isoko nk'uko n'ahandi hose za Kigali twumva bikemuka za Gisenyi n'ahandi twumva bikemuka mu buryo burambye twumva no muri Musanze iki kibazo kitagaruka ahubwo bagikemura mu buryo burambye. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko ufite gahunda yo kubaka isoko rigari ricururizwamo ibiribwa imboga ndetse n'imbuto ku buryo abazunguzayi nabo bazabona nk'imyanya ikwiye kandi ihwanye n'ubushobozi bwabo ikindi kandi ngo hamwe n'abafatanyabikorwa b'akarere hakaba hari gahunda yo kubaka amasoko mato mu bice by'inkengero z'umujyi wa Musanze mu rwego rwo gufasha abagore baciriritse gukora ubucuruzi bwemewe nk'uko bisobanurwa na Madame Kamanzi Axel umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Dufite umushinga munini wo kwagura isoko ry'ibiribwa bya Musanze ibyo ngibyo bizadufasha gukemura ikibazo cy'ubucuruzi butemewe ikindi dufite hamwe n'abafatanyabikorwa bacu turimo gushaka uburyo twakubaka amasoko mato mu nkengero z'umujyi cyane cyane ahava umusaruro mwinshi noneho abantu bose nk'uko namaze kubivuga bagacuruza ko wenda ibyo bashaka gukora bakabyaza umusaruro amahirwe bafite kuba batuye muri Musanze kandi igendwa uburyo burambye rero buhari nuko turimo dufite tujye kubaka isoko rinini ryagutse ku buryo abantu bose bazakwirwamo ariko no mu gihe ritari ryubakwa dufite tujye dufite ahandi hantu dushobora gucururiza dukomeza kuganira nabo murabizi ko bibataba byoroshye ariko tuganira nabo kugira ngo dufatanye bareke gukora ubucuruzi butemewe ko babangamira abandi bacuruzi baba barimo gucuruza batanze imisoro bishyura ibyo bagomba kwishyura byose bigatuma bo badacuruza. Ibibazo by'abazunguzayi bikunze kumvikana hirya no hino mu gihugu haba mu mijyi migari ndetse no mu dusantere tw'ubucuruzi gusahara aho bagiye baganirizwa maze bakishyira hamwe ndetse bagaterwa n'inkunga kugira ngo bareke ubwo bucuruzi bukorwa mu kajagari yemwe hari naho bagiye bubakirwa udusoko duciriritse tujyanye n'ubushobozi bwabo mu rwego rwo kubafasha kwiteza imbere. Gaston Nirembere, BTN TV.